Ikindi rero gikomeye cyavugiwe ahangaha ni gahunda ihari yo kwagura ingoro y'Imana, aho nyiricyo ravuze ko hakenewe miliyari eshatu n'igice. Arongera ashimangira avuga ko niba ibarura ryaragaragaje ko abakristo gaturika ari 39 n'ibice 9 ku ijana, bivuze hafi miliyari enye miliyoni enye zirenga z'abakristo gaturika muri iki gihugu. Avuga ko buri wese aramutse atanze igihumbi amafaranga yifuzwa kuba yabonetse yo kwagura iyi ngoro mu gihe kitarenze uyu mwaka mu kwa 11, avuga ko ayo mafaranga yaba yabonetse kandi twashoboye no kuyatanga twayarengeje. Urumva ko rero ni ubutumwa bundeba, ni ubutumwa bukureba wowe dukurikiye muri aka kanya. Nta kindi bisaba, uburyo bworoshye ni ukuba wakanda akanyenyeri 182 08 16 17 13 urwego ugakanda yes ugashyiraho amafaranga wifuza. Umwepiskopi yaduhaye password atubwiye ko turamuze tutanze igihumbi. Ni ukuri byagera mu mpera z'uyu mwaka twashoboye kugera ku ntego twihaye. Murumva rero ko ari ibintu byiza, ndetse niyo utakanda akanyenyeri ngo utange igihumbi aka kanya, ushobora no kubishyira mu ntego ukavuga ngo uyu munsi nansaya ejo zatangariye, ariko icyo gihumbi kikaboneka. Reka rero nange mbisubiremo tubikorane rwose nkande akanyenyeri, kugira ngo namwe mudukurikiye urambukiye nawe ahite agakanda akanyenyeri kadutanga tukore tutanga inkunga yo kwagura iyi ngoro ya Bikira Mariya. Ngira ngo mwana byumviseho mu butumwa bundi bwatanzwe bivuga ko ubwo abana babonekewe n'umubyeyi Bikira Mariya baravuze bati iyo ngoro yifuzwa ko tudafite ubushobozi bwo kuba twayigondera twayubakira bizagenda bite. Mu bishye Bikira Mariya ati muzakora ibyo mushoboye, ibisigaye nange nzabikora. Reka rero dukomeze dukanda akanyenyeri na akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 06 16 13 urwego, hanyuma ukareba ko amafaranga yawe cyangwa inkunga ugiye kuyitanga kuri sanctuaire uyandikamo amafaranga ugiye gutanga, hanyuma wamara kuyandikamo ukareba ko handitsemo extension sanctuaire. Ikiguzi cy'amafaranga ni ubuntu rwose, inkunga yawe watanga nta mafaranga baguca, ukemeza ushyiramo umubare w'ibanga wawe nanjye ndawukanze hanyuma nawe udukurikiye. Nizere ko urimo ubikora, kandi kubikora ni ukuri. Kuri uyu munsi umubyeyi Bikira Mariya ntako bisa umuhaye, kuri uyu munsi we ntako bisa nawe yazakugeraho. Aha njye birakunze rero, nizere ko nawe udukurikiye ugifata telefone wakanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 06 16 17 13 urwego ukareba ko ari extension sanctuaire. Njye rero warubabereye ahangaha ikibeho ni tuzayisenga hirwa feri bye, ndabashimiye ko mwadukurikiye.